Mwaramutse neza, Yesu ashimwe. Turi hano kuri gusenga by Mame Benezeri. Ndabasuhuje buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, shalom mwese. Ndabasuhuje. Ngewe wumva kuri mikro ndi Mame Benezeri. Karibu dusenge, dushyire Yesu hejuru. Amen. Numiteho mukiza we, umva uko nganya, ubwo ugenderera abandi bose nanjye ntunsige. Yesu mukiza wanjye, umva uko nganya, ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige. Bakwegera intebe yawe Mwami Mana nyir'ubugingo, ngupfukamiye mbabaye bakukwizera. Yesu Mwami, Yesu mukiza wanjye, umva uko nganya, ubwo ugenderera abandi nanjye ntunsige. Nta wundi nakwizigiye, nawe ni wowe nshaka. Mvura ibikomere byanjye umbabarire. Yesu mukiza wanjye, umva uko nsenga, umva uko nsenga, ubwo ugenderera abandi bose Mwami ntunsige. Uri isoko y'amahoro nyir'ubugingo, singira undi niyambaza keretse wowe. Yesu mukiza, Yesu mukiza, nyumva Mwami, wumva uko nsenga, ubwo ugenderera abandi. Nyumva Mwami, nanjye ntunsige. Yesu mukiza, Yesu twumve, Yesu turi kugutakira. Twumve mukiza wadupfiriye, twumve mukiza waducunguye, twumve mukiza Mwami w'amahoro, twumve turi imbere yawe, twumve ibyiringiro byacu, umva gusenga kwacu, umva gutaka kwacu. Tuguhungiyeho kuko guhungira kuri wowe kugira umumaro. Papa, turi hano Mwami, turi hano byiringiro byacu, turi hano wa munyembaraga we. Turakomanze kingura, ni wowe dukomangiye, ni wowe dushaka, ni wowe nta wundi twiringiye. Ni wowe turi gushaka uyu mwanya, ni wowe turi gushaka iki gitondo, ni wowe turi gushaka uyu munsi, ni wowe turi guhendahenda, ni wowe tubibwiye, ni wowe twifuza mu buzima bwacu. Dukeneyemo impinduka Mwami. Nidushaka kuguma nk'uko twari tumeze, nidushaka kugenda nk'uko twari tumeze. Hoya Yesu, iyi ndirimbo niyo duhagazemo, turi kukwegera, twegereye intebe yawe, mu ntebe y'ubuntu. Ubuntu nibwo bwadukijije. Haleluya, ubuntu nibwo bwadukijije. Turi hano ngo wongere udukize, dukize mukiza mwiza. Erega waje ku bwacu, erega nitwe waziye. Mu mbabazi biracyashoboka. Imbabazi zawe nizitunyuremo, imbabazi zawe nizitunyuremo, nizinyura mu mutwe wacu, nizinyura mu gihimba cyacu, nizinyura mu bugingo bwacu. Imbabazi zawe Mwami nizinyura mu munsi wacu, nizinyura muri buri saha y'uyu munsi. Imbabazi zawe, haleluya, reka twongere tuzumve, zinyure mu birenge byacu, zinyure mu mwuka wacu. Imbabazi zawe Mwami,
Haleluya, haleluya. Tugupfukamiye tubabaye mwami, ni wowe umara umubabaro, tumara umubabaro mwami. Tugupfukamiye tuguhendahenda, yewe Yesu, imitima yacu byari bitumye ibabara, ni wowe umara umubabaro, mara umubabaro mwami. Tumara umubabaro, tumara agahinda mwami, mwami. Iki ni igihe cyo gukora kwawe, kora ku buzima bwacu, kora mu mibereho yacu, kora papa, kora. Ntabwo dushaka kuguma uko twari tumeze mu mwuka wacu mwami, ntidushaka kuguma uko twari tumeze mu buzima bwacu, ntidushaka kuguma uko twari tumeze. Hoya hoya Yesu, hoya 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 hoya, ahubwo duhindure. Ni wowe uhindura ibyanze guhinduka. Hindura mwami, hindura mwami, hindura mu buzima bwacu, hindura mu mwuka wacu, hindura ibyari bicuritse bicurukuka, hindura ibitemeraga byemere, hindura. Iyi ni isezo yo guhindurirwa, ni isezo yo guhindurirwa ibihe, yo guhindurirwa amateka, yo guhindurirwa iminsi, yo haleluya, yo guhindura, yo haleluya. Hindura mwami, hindura kubw'imbabazi zawe. Tubabarire mwami, ni wowe dushaka Yesu, reka tukubone. Ni wowe dushaka Yesu, tuzure. Mwariko ngo waratuzuye, ngo twebwe bari bapfuye tuzize ibyaha byacu, waduhinduranye bazima na Kristo. Mwami, ongera utuzure, zura amarangamutima yacu, zura inzozi zacu, zura ibihe byacu, zura amayerekwa yacu, zura ijambo ryawe muri twe, zura kumenya Imana muri twe, zura ibyiringiro muri twe, zura amahoro muri twe, zura ubuzima muri twe, zura amaboko yacu, zura amaguru yacu, zura imibiri yacu. Tuzure, zura mu marangamutima. Ongera ukore mu mutima wacu, ongera ukore mu mutwe, ongera uzure mu bwonko, ongera uzure mu matwi yacu, ongera uzure mu nyama no mu misokoro, ongera uzure mwami. Tuzure muri iki gihe twibuka Pasika, tuzure mwami, tuzure utuvura ibikomere. Wo nta wundi nakwizigira, ni wowe shaka, ni wowe vura ibikomere. Gira imbabazi mwami, nyir'ubugingo, nyir'amahoro, mwe mwami w'amahoro, dusukira aya mahoro. Reka aya mahoro akwire mu buzima bwacu, akwire ku mazina yacu, akwire mu munsi wacu. Ibyatubuzaga amahoro nibivemo, abatubuzaga amahoro mu izina rya Yesu Kristo nibirangire. Hosha intambara zo mu mitima, intambara zo mu bantu mwami Yesu. Hosha intambara, hosha Yesu. Nitugira undi twiyambaza uretse wowe, ni wowe dufite, ni wowe twizeye, ni wowe twiringiye, ni wowe mwami utegeka byose bikemera. Uyu muririmbyi Imana ni wowe duhagazemo, turasenze tukwinginga. Gitare cy'amahanga, mukiza mwiza, umva kuganya kwacu, wowe usubiza amaganya yacu. Jambo ryaravuga ngo tukwikoreza amaganya yacu yose. Haleluya. Ni wowe tubibwiye mwami, ni wowe tubibwiye mwami, ni wowe twifuza mwami. Garagara, ongera ugaragare. Hari igihe geze kugaragara mu buzima bwacu, biramenyekana ko Uwiteka, ko Yesu tubereye umutabazi, ko Yesu tubereye imbaraga, tubereye mwiza. Ongera ugaragare muri uyu munsi, ongera ugaragare muri iki gihe twibuka Pasika, ongera ugaragare duhinduke, ongera ugaragare utuneshereze, ongera ugaragare udutsindishirize kubw'imbabazi zawe n'ubuntu. Urakoze gitare, ndagushimiye mwami wanjye, ni wamamare nushyirwe hejuru none n'iteka ryose. Amen. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishyirwe hejuru. Ni indirimbo ya 36 mu gushimisha Imana. Uyu muririmbyi no wanya. Amen.